Rwanda rwiyemeje guteza imbere umugore n'umukobwa muri rusange. Ni kubwiza mpamvu hateguye igikorwa cya TVET Girl mu mwuga turashoboye. Ni ubukangurambaga bugamije gushishikariza abakobwa kwiga imyuga no gukangurira ababyeyi kureka imyumvire y'uko nta mwana w'umukobwa wakwiga imyuga. Twari tumaze rero iminsi igera hafi ku byumweru bibiri tugerageza kwegera abanyarwanda, yaba ababyeyi, yaba urubyiruko, yaba abanyeshuri barasanze baraganye mu y'amashuri kugira ngo tuganire, turebere hamwe icyo twakora kurushaho. Ikintu rero twabonye nk'umusaruro cyangwa ikintu twishimiye nuko abanyarwanda barabikunze, ariko cyane cyane twabonye umubare mwinshi w'abakobwa bavuga bati twari twaracitswe, none natwe ibaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire, noneho natwe ubutaha tuzabashe kuba twajya muri aya mashuri. Mu gusoza ku mugaragaro ubu bukangurambaga, hahembwa abakobwa b'icyitegererezo bemeye gusiga akazi kabo bagafasha bagenzi babo b'abakobwa, ndetse hanahembwa abakobwa bakoraga ubu bukangurambaga. Mwajya mubashimira ko barakoze, n'umwanya wo kugira ngo tubashimire. Iragena Ania Mukayisenga Micheline, umaze imyaka itandatu akora akazi k'ubukanishi mu igaraje rya Mercedes-Benz i Kigali, yavuze ko ikigezweho ari ukwiga ibyo wumva uzashobora, bakareka kuvuga ko ishuri ryabananiye. Ikintu nababwira ni uko umwuga ubundi mbere abantu ntago babyumvaga, ariko ubu abakobwa nkatwe twabikoze, twabyize, twa tubikora ubu, twababwira ko ari ibintu byiza kandi bibasha gufasha umuntu. Arafunguka mu mutwe, uwo ari we wese yakiga umwuga. Hari igihe umuntu ashobora kwibaza ngo nananiwe amashuri, ashobora guhaguruka ko hariho uburyo bwinshi bwo kwiga umwuga. Hariho ayo mezi atatu, hariho amezi atandatu, hariho umwaka, amashuri agiye afite ubwo buryo butandukanye bwo gufasha abanyeshuri. Rero ntabwo umuntu yakisuzugura ngo agumeze agume mu rugo ngo nananiwe kwiga burundu, afunga ahubwo ahaguruke yiyumvemo, kuko ari imyuga iratandukanye, ahitemo uwo yumva akunze ashoboye awukore, nawe uzamufasha gutera imbere, aho kugira ngo akomeze aryame mu rugo uzamufasha kwiteza imbere. Ubu bukangurambaga bwateguwe na gahunda ya Leta yuko nibura mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri abagore n'abakobwa biga mu myuga bazikuba gatatu. Imibare yerekana ko abakobwa n'abagore biga ubumenyi, ikoranabuhanga, ubwubatsi n'imibare STEM ari 17%, naho abiga mu myuga n'ubumenyi ngiro bakaba ari 42%. So to close this gap in TVET enrollment and the gender gap in youth in employment, the Ministry of Education has introduced a national mentorship and a career guidance program to encourage girls to take up science and technology courses within the TVET program, aiming for at least a 50% eligible female enrollment by 2020. Umwe mu bakobwa b'icyitegererezo, Marie Jose Umuhoza, wiga muri IPRC y'Iburengerazuba mu bukanishi, yavuze ko bizera ko ubukangurambaga bakoze buzatuma abana bagifite amahitamo bashishikarira kwiga imyuga n'ubumenyingiro, aho yabasangije urugero rwe bwite. Rero nta urugero nakunze gukoresha cyane kandi ni ukuri, ntago mbabeshya. Nabwiye ni umukobwa uri hano udafite mu isakoshi ye amavuta yo ku munwa, ya mavuta twisiga za puderi, namanika urutoki nagura umuntu udafite labelo, umuntu udafite puderi, njyewe aze hano ndamuhemba. Yarabuze, nambwira ni ibyo byose nubwo ndi umukanishi nabye ndabigendana, ariko hiyongeramo ibintu bibiri by'ingenzi. Bakibaza bati ni ibihe? Nambwira ni isakoshi yanjye ntishobora kuburamo isupana, ntishobora kuburamo turunevisi. Bakambaza bati se niba ugenda na turunevisi ni supana ubimaze iki? Nabwira nari kuzi ko namwe nta byanyu, tugenda mu binyabiziga birapfa, tugahagarara bagahamagara ngo abatudepana gute, duhari turabakanije. Narabwiraga rero ko igihe ngiye ntwawe imodoka ikagira ikibazo tugira gute? Uramufasha y'amafaranga wari kumwishyura wakakwishyura, warangiza mugakomeza urugendo ufashije uwatwariraga ikinyabiziga, ufashije abagenzi, nawe urinjije.
Muri ubwo bukangurambaga abakobwa b'icyitegererezo biga imyuga n'abayirangije bayikora bazengurutse igihugu cyose bashishikariza abakobwa kwiga imyuga n'ababyeyi kumva ko bakwiye kubareka bakiga imyuga kuko ari izabafasha guhangana ku isoko ry'umurimo. Oh, my God.